Izina yanjye ni Jeanne d'Arc Nyiramahirwe, mvuye mu karere ka Burera, intara y'Amajyaruguru. Hano kuri komisiyo y'amatora mpagejwe no gutanga kandidatire yanjye. Kandidatire yanjye nayitanze mu bagore 30%. Icyabinteye ni uko nahoze mu nzego z'ibanze mpagarariye urubyiruko. Biba ngombwa rero ko ibitekerezo twagize icyo gihe nk'urubyiruko dukwiye kubishyigikira bigakomeza bikazamuka bigafasha n'abantu bakuru. Icyiciro cy'urubyiruko rero narakirenze njyewe, murabona ko ndi umugore ntabwo nkuze, ariko ntabwo nkiri urubyiruko nanone, ariyo mpamvu nahisemo gutanga kandidatire yanjye mu cyanya cy'abagore kugira ngo nkomeze ubwo buvugizi bwo kuba navugira n'abagore kugira ngo hamwe n'iterambere u Rwanda tugezeho dukomeze twiteze imbere turangajwe imbere na muzehe wacu Paul Kagame. Nyiramahirwe ni umubyeyi wubatse wo muri Burera nyine. Mu buzima busanzwe ndi umurezi, nigisha imibare n'ikoranabuhanga, nigisha ku rwunge rw'amashuri rwa Butete mu karere ka Burera nyine. Yego birashoboka kuko nta kondisiyo mu budepite basaba ngo ugomba kuba warize ibi. Icy'ingenzi ni icyo wamarira abaturage, n'icyo wamara u Rwanda muri rusange. Nifitemo icyizere yuko nzabishobora, cyane ko mbabwiye ko nabibayemo mpagarariye urubyiruko, nabaye no mu nama njyanama y'akarere ka Burera muri manda yarangiye. Urumva ku bijyanye n'umurongo w'igihugu cyangwa n'icyerekezo cy'igihugu ndi tayari, niyo mpamvu nshaka kugira ngo umusada wanjye wo gufasha igihugu ube wakomereza mu badepite mvugira abaturage. Ntabwo nakita igishasha, ahubwo ni ugufatira ku bigezweho tukagenda duhindura bitewe n'icyerekezo igihugu kiba gifite. Nta kidasanzwe rero, ahubwo ni ugufata bya bindi dufite biteza umuturage imbere tugakomeza tukabizamura, noneho na wa muturage akarushaho kwiyumva muri gahunda za Leta, bityo u Rwanda rwacu rugatengamara. Murakoze cyane nk'uko mubibonye mu kanya gashize maze gutanga kandidatire yanjye yo kwiyamamaza ku mwanya wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mpagarariye ishyaka riharanira demokarasi no kongera ibidukikije mu Rwanda, Democratic Green Party of Rwanda. Kandidatire tumaze kuyitanga mwabibonye. Murakoze cyane ku itangazamakuru. Dufite gahunda nziza yuko icya mbere icyo tuvuga cyane no kwitangaza no kuri Rwanda rikeneye kubona amikoro kugira ngo rikore rifite ubushobozi. So ari ibintu bibiri tuteganya. Icya mbere ni uko twashyiraho ikigega cyihariye cyo gufasha itangazamakuru rya Leta cyangwa ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru rya Leta ngo ryitwa RBA, kuri yabona amafaranga atavuye ku ngengo y'imari, ikabona amafaranga ahoraho, ikaba ifite konti ihoraho muri BNR, ariko abaturage babigizemo uruhare, atari ukuvuga ngo barategereza ingengo y'imari ya buri mwaka. Noneho icyo gihe bakaba bafite ubwisanzure n'amafaranga ahoraho, batakeneye kubona amatangazo yo kwamamaza. Noneho aya matangazo yo kwamamaza akajya mu itangazamakuru ryigenga, rikaba ryabona ubushobozi. Cya kabiri ni uko tumva yuko hagomba kujyaho n'ikigega cyangwa se ikigo twakwita fund, media development fund, igomba kuba yatanga inguzanyo zoroheje ku itangazamakuru iryo ari ryose, bakaba ribafasha kwiteza imbere, kubona amafaranga yo kuba bajya mu icapiro, kuba bajya ku ikoranabuhanga, digital media n'ibindi byose, atari ukujya muri banki ari bwa buryo buhoraho ariko bworoheje cyane. Iyo media development fund tukumva ko izafasha itangazamakuru yacu gutera imbere, ikakura kinyamwuga no mu bwisanzure. Tukumva ibyo bintu bibiri bibaye, RBA ikaba yigenga, ifite ingengo y'imari yayo ihoraho itashingiye ku ngengo y'imari ya Leta, abaturage babigizemo uruhare, bizayifasha kutajya mu kwiyamamaza mu bucuruzi, bigakora neza, noneho ubucuruzi bukarirwa itangazamakuru ryigenga. Ndumva nibyo bizadufasha. Ntabwo twabyibagiwe kuko nk'uko mwarimu bibonye bari bansebe icyangombwa cy'uko nta bundi bwene gihugu mfite, kandi nari naraburese mu mwaka wa 2014 muri abisikora, nifite ubwene gihugu bwa Sweden,
nari naraburetse ndese cyangwa ngo ndagitanga ko naburetse so numva gatari ngomba kongera kugizana kandi bara gifite na gitanze ariko barambuye ko nakugira nka bizana ndumva nta kibazo kirimo navuga yuko aya matora tugiye kujyamo ya 2024 twafitemo icyizere kinini cyane kurusha aya 2017 kubera ko cyagiye twagiye muri aya matora tumaze imyaka ine gusa ishaka rimaze kwemerwa ubu tumaze imyaka mu by'ukuri irenze 10 cyangwa twavuga ko imyaka 15 yose ishaka ryacu rimaze kwemerwa n'amategeko kuva yuko twamaze kwiyubaka dufite inzego z'urubyiruko kuva ku karere ku ntara ku rwego rw'igihugu dufite inzego z'abagore mu karere ku ntara ku rwego rw'igihugu n'izindi nzego z'ishaka zose zisanzwe kandi mwarabibonye twakoze za kongure hirya no hino mu gihugu mu ntara mwarabibonye mu turere mwarabibonye kubyo tufite arwana shaka hafi hafuri mu murenge wose tufite muri murenge wose tufitemo abarwana shaka buri karere buri kagari afitemo abarwana shaka icyo tusigaje no kushira inzego ku midugudu ariko abantu shaka turabafite ahantu hose tumva ko ari imbaraga zitandukanye nizo twa dufite 2017 kandi kindi 2017 twagiye matora tutari no mu nzego za leta ariko nko mu bizi 2018 twagiye matora y'abadepute turatsinda tuba tukabona tubona 5% y'amajwi y'abaturage tujya mu nteko ishamategeko tukatufitemo abadepute babiri ndetse na nyuma yaho twagiye no muri sena tujya no mu senateri kuri shaka cyo cyakuze abaturage barigiriye icyizere bitandukanye nuko byari bimeze 2014 twatumva yuko muri aya matora ya 2024 tuzagira itsinzi ikomeye cyane kurusha uko byari bimeze kirageze gose cyo dushize imbere ni ukugira ko tugira igihugu cyiza kurushaho aho tufite twihaza mu biribwa tukaba cyo twa food security tukaburi mu Rwanda wese akaba afite ibiryo kusahana nta muntu wasonza tutagomba gutumiza ibiryo mu mahanga tukaba tufite mu byukuri umutekano usesuye tutatinya kuba twaterwa n'ikindi gihugu ko murabibona ko tuba dufite ibibazo hirya no hino tukikomeza mu mutekano wacu tukaba turi igihugu tubona ko twarwanya ubukene abanyarwanda bose murabona ko hakiri ibibazo by'ubushomeri ubushomeri buhagaze kuri 22% mu rubyiruko tukumva yuko twakora ingamba zo kubona akazi urubyiruko rwacu rukabona akazi abantu bakava mu bushomeri n'abandi bose bifuza gukora bagakora tukumva yuko tuzabishamo ingamba byose ako tutirenganyije no kurengera ibidukikije uko nko mubibona ibibazo byagenda bikari ikirere byagenda bikomeza mu mwaka ushize mwabonye ko twafushije abantu benshi cyane mu ntara y'iburengerazuba ndetse na no majyaruguru muri Zanye duhuza za Rubavu n'ahandi mwarabibonye abaturage barenga 100 barapfuye tukashaye ingamba ziturinda ibihindagurike kirere ndetse n'ibibazo byo kubura amazi yo kuhira imyaka ndetse tukashaye ingamba zikomeye tufite gahunda ndende nk'uko twabigaragaje ejo bundi twemeza imigabo n'imigambi y'ishaka ariko tuzabigarukaho neza tutangiye kwiyamamaza muzabibona byose neza icyo tubona ni uko nk'ubu ibihugu ntabwo nibivuge mu mazina bitandukanye byavuze ko bishaka kudutera mwarabibonye mwese tukaba bidutera impungenge mukabona ko hari n'igihugu kimwe cy'abaturanyi cyafunze umupaka wacu nabyo bidutera impungenge so tukumva yuko tugomba gushyiraho imbaraga mu bubanyi n'amahanga bwacu ari mu baturanyi ku buryo nta gihugu kigomba gufunga umupaka w'igituranyi kubera ko batumvikanye neza kuko abaturage bo baba bagomba gukomeza guhahirana igihe cyose niba hari ibintu bitumvikanyweho bazajya bashaka uburyo bwa diplomasi cyangwa se uburyo bw'ibiganiro babikemure so twazashyira izo ngamba kugira ngo ntihazongere ko igihugu gifunga umupaka n'ikindi ku bijyanye n'ubutabera aho twavuze yuko tuzakora ibigo byitwa ngo ni transitional centers cyangwa se wafungira abantu by'agateganyo aho ugasanga bamaze imigihe kirekire ariko nanone uretse no kubikuraho twatekereje ko tuzashyiraho ikigega cya leta kigomba kuzacyishyura abantu bose bafungiye by'agateganyo iminsi 37 ku mwaka umuntu akazafungurwa ari umwere nk'uko mubizi abanyarwanda benshi iyo maze gufungurwa bakabasanga ari abere batinya kurega leta noneho twumva yuko aho kugira ngo abantu batinye kurega leta ahubwo hazajya habaho amafaranga bagomba guhabwa buri muntu wese wasanze ari umwere yari afunze by'agateganyo nta bimenyetso bihari bamese ayo mafaranga amuhawe noneho ayo mafaranga nyuma yaho abantu bamufunze bazajya babibazwa icyo gihe bizafasha kugabanya gufunga abantu by'agateganyo bikaba iminsi 30 ariko tukazashyiramo n'imbaraga mu kigo cyiswinze cyaribu cyiswinze ubugenzacyaha ku buryo nabo bagomba kuzajya bakora akazi kabo neza ku buryo umuntu niba amufite iminsi 5 cyangwa se 7 bazajya bamuheza mu bushinzacyaha bafite ibimenyetso niba batabifite bamurekure ibyo bizajya bifasha kugira ngo abantu be kuzajya bafungirwa ubusa no mu bushinzacyaha nawe ya minsi baba bafite nayo 7 mbere yuko bamusabira kumufunga iby'agateganyo babe bafite ibimenyetso bihagije be kuzajya bafunga umuntu iby'agateganyo tubumva icyo kintu kigomba kuvaho cyo gufunga kiriya bita 30 jours kizajya kiveho kandi icyo kigega kizajyaho tusize secretary general arimo gutanga kandidatire z'abadepite twatanze lisiti iriho abadepite 65
nazo amaraza kuzimenya mukanya icyo navuga twatekerejeho nuko tuzashiraho ministeri ishinzwe itangaza makuru cyo twagitekereje uko twasanze itangaza makuru ritafite ministeri rirebera rifite ibigo byinshi cyane bishinzwe twumva ko tuzashaho ministeri ishinzwe itangaza makuru ibyo muri rimwe twashobora gutekerezaho mbere